niho twaboneye ijabo riduha ijambo. Inzira y'akaga yanyuzemo niho twe twasubirijwe. Reba yikoreye umusaraba akubitwa, ibyuya bivanze n'amaraso yarababaye. Yahindutse ikivume ku bwacu, ntiyigeze yita ku ikuzo rye. Yakojejwe isoni ari umwami kugira ngo akize mwene muntu. Yahindutse ikivume ku bwacu, ntiyigeze yita ku ikuzo rye. Yakojejwe isoni ari umwami kugira ngo akize mwene muntu. Inkoni n'imikoba yakubiswe byari ku bwanjye nawe. Wibuke ko yari umwami w'ijuru n'isi, nta cyaha mfite. Nitegereza ari kwa Pilato mu rukiko, acirwa urubanza nk'igisambo kandi ari umwami. Yahindutse ikivume ku bwacu, ntiyigeze yita ku ikuzo rye. Yakojejwe isoni ari umwami kugira ngo akize mwene muntu. Yahindutse ikivume ku bwacu, ntiyigeze yita ku ikuzo rye. Yakojejwe isoni ari umwami kugira ngo akize mwene muntu. Ibyo byose ntibyamuheranye, Yesu yaranesheje. Uburinzi bwari bwashyizweho ntacyo bwigeze bukora. Yasohotse ku mugaragaro mu gituro, urupfu rumirwa no kunesha by'iteka ryose. Yahindutse ikivume ku bwacu, ntiyigeze yita ku ikuzo rye. Yakojejwe isoni ari umwami kugira ngo akize mwene muntu. Yahindutse ikivume ku bwacu, ntiyigeze yita ku ikuzo rye. Yakojejwe isoni ari umwami kugira ngo akize mwene muntu. Yahindutse ikivume ku bwacu, ntiyigeze yita ku ikuzo rye. Yakojejwe isoni ari umwami kugira ngo akize